Umurongo w'ubuzima, kurambirwa ubuzima. Akenshi mu buzima duhura n'ibintu bikomeye, kubinyuramo tukumva biratugoye cyane, tukagera aho twumva turambiwe ubuzima bwacu. Uyu munsi naguteguriye ibintu biragufasha kumva impamvu tutagomba kurambirwa ubuzima tubayemo. Mugenzi wanjye, menya ko kugira ngo dutsinde mu buzima dukeneye inshuti n'umuryango, ariko burya kugira ngo dutsinde cyane kurushaho dukeneye abanzi bacu ndetse n'abo duhangana nabo. Akenshi mu buzima twumva ko ubuzima bwacu twabumarana n'imiryango yacu, ariko burya siko biba bikwiye kugenda, kuko abanzi bacu ndetse n'abo duhanganye nibo badutera imbaraga zo gukora cyane kugira ngo tubereke icyo dushoboye muri twebwe. Icya kabiri, mu buzima uzishimire uwo uri we, ahubwo uharanire kuzamura urwego rw'ubuzima bwawe. Mu buzima hari igihe usanga buri wese ashaka kubaho nka runaka, ariko burya si byo, ahubwo wowe manza umenye uwo uri we, hanyuma ugene uko ubuzima bwawe ugomba kubutwara ndetse n'intego zawe ugomba kugeraho mu buzima bwawe. Icya gatatu, mu buzima ntukavuge nabi cyangwa ngo utakaze umwanya wawe utekereza ku bakuvuga nabi, ahubwo uzaharanire gukora cyane kugira ngo utazisanga wasabye umwe muri bo muri ba bandi bakuvuga nabi. Mu buzima usanga duta umwanya wacu twibaza ku batuvuga nabi, ndetse tugata umwanya wacu tubasubiza amagambo atari meza, kandi burya siko byagakwiye kugenda, ahubwo twagakwiye guta umwanya wacu dushaka icyo twakora kugira ngo tuzamure ubuzima bwacu. Mu buzima uzajye umenya ko gupfa kwawe ni intsinzi ku bakwifuriza ikibi ndetse n'abakuvuga nabi, ariko kuvuka kwawe ni igihombo ku bakwifuriza ikibi ndetse n'abakuvuga nabi. Aha gupfa mvuga ntabwo ari ugupfa ukava mu buzima. Gupfa mvuga ni cya gihe uba utakibashije gukora ibyo utekereza wowe ubwawe kubera amagambo bagenzi bawe bakuvugaho cyangwa inshuti zawe, ahubwo ugaharanira gukora ibyo bakuvugaho, ugasanga intego zawe wazivuyeho, ahubwo uri gukora ibyo abakwifuriza ikibi bagushakaho. Icyo gihe uba uri kubatsindira, ukabaha intsinzi mu buzima bwabo. Kuvuka mvuga ni kwa gukora ikintu utekereza ndetse kikurimo, ugakora igitandukanye n'icyo abakuvuga nabi ndetse n'abatakwifuriza ibyiza bagushakaho. Niba uyu murongo w'ubuzima hari icyo ugusigiye, ndagusaba gukora subscribe ndetse no kubisangiza inshuti zawe kugira ngo mutazacikwa n'ibindi biganiro byiza nzajya mbagezaho. Murakoze.